Mushoye, inzara imereye nabi, ariko ubundi iriya mbwa y'umukozi kukitaza n'ibyo kurya ngo turye. Ngo? Iriya mbwa y'umukozi kwitaza n'ibyo kurya ngo turye, njye inzara imereye nabi, bro. Ujya ukabyibaza. Ariko sobanutse, tukirukana uriya mukozi, tukazana undi mukozi mushyashya, bro. Wowe nibereye kuri WhatsApp. Bishatse kuvuga ko wowe udashonje? We genda ubizanire. Niyo byose nabimara mu isafuriya Ibyo nkabirya birakureba. nkabimara. Gabanya amagambo. Byose nabyo nabirya nkabimara. Nibifata n'umukunzi wakintu. Va kuri phone uzane. Uze wampaye phone. Va kuri phone uzane turye mwana. None se ubwo ngubwo ngiye ndisangiza? Ayé mi tèmi bá mi. Kwisangiza, kwisangiza se ubundi usanzwe utisangiza? Uze ko niba utangiye kuyamena. Ariko bro, gabanya inda mbi mwana, ndabizi urashonje nubwo wanyigira ko hatari hano ugomba kurya tuno dukeya. Ushinzwe butike kadoga ziri guteka. Ikibazo kiwe ni uko ateka akabibika, uzi ko yari yabiteretse ku meza wa. Uze ko icyo atabizaniye ba boss wiwe mani. Afite agasuzuguro, ugomba kwirukana. Tuzamwirukana tu, ariko ndabona bimeze neza, ariko yatugavuye nta nyanya yasizemo umuswa. Ayé mi Urabona umuhungu ashobora kuba akorera menshi, amafaranga make atugavura ni 1000, kandi yamuhaye angahe yo kurya yo Yamuhaye guhaha? 5 ra. Yewe data. Agarura amafaranga 300. Oh my days. Iminsi itaha uriya niwe uzaba uri boss wacu. Nawe ibaze nyine, 5000 akagarura turuwasa. Reba umuceri yatetse ni umweru, ubudodo ni ubweru. Abakire barya Gusa nabi. icyiza kiwe nuko yashyizemo dodo zigira intungamubiri. Buriya turi kurya n'inyama, mbese ibishyimbo ntibiri mu bwoko bw'inyama? Ahubwo iki kibazo cyawe ni kuzikunda, kandi njye sinkunda dodo. Ah, nayo nk'inyama kandi witwa mushi. Rekera, rekera. Kubera iki? Ako mwana, reka nkubaze, uzi ko wajya uringunda neza neza? Apostle, we have this. Uzi ko ikiro cy'umuceri gitamira rimwe na rimwe? Oh my days. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Yiwe sha. Mukomere, mukomere, fresh. Ah, mumeze neza. Mugire vuba muvuge ikibagenza mugende. Jesus is Lord. Gusa uvugana umutima mubi. Aya nako ntarebe, nimushake muharahe. Ese bari bwamenye ikitugenza? Aya nta kibazo, mushake mumare n'icyumweru. Ayé mi Mumeze neza tèmi se? Umushuro abashyitsi uravugaho iki se? Izo mbobo se sha nzizi he karindi bagenzi? What? Okay bro, ngaho mwihangane mutubwire ikibagenza vuba vuba. Nta kintu muri kumvara. N'igiki? Imbeba yapfiriye munsi. N'ubundi n'imbeba yapfuye ntimugire ngo hari ikindi. Sha, N'imbeba. Ngewe rero buriya reka nkubwize ukuri, mpiga imbeba zapfuye byatari nkahita ngenda nkajya kuzijugunya indobo. Urazihiga? Hano imbeba za ngazo ntabwo bajya bazihiga. Ariko ngewe ndumva iri kunuka cyane, byaba byiza ari uko mbabwiye icy'ingenza ntabanje no kuyikura. Imbeba z'inaha ngaha zize karate wakina. Njye imbeba nazibonye. Mwana, uzi ko ubonye ibiryo mwana, yega ya mbeba. Njye imbeba zapfuye ndazihiga nkazirya. Turabwiriwe, karabaye. Eh. Brown we, turabwiriwe bro. Ntacyo mbwira. Yo, turababeshya ngo ni imbeba ibiki ibiki, reba sha. Ase bro, nta nubwo mwadusigariza na dukeya mwadaye ku iyo mbeba natwe Ntabwo tukajya? twabaha imbeba, iranuka mwana. Ese bro, mugiye kurya imbeba yacu man, kandi ari twe twayitekeye. Era kubera iki musigaye muteka imbeba? Ese imbeba abandi Ese kuri barazirya? kuyata urabona ari imbeba. Ako mwagiye mugabanya inda koko, mukajya mukaba nk'abantu nk'abandi koko. Ubu murabona inzara mufite twebwe atari dufite koko? Ese bro, mwihangane mwari dusange. Akumanira ukuntu bari kurya nk'aho babihashye. Iyo nimukomeze no kundakaza. Uretse kurya sha. Barababeshye sha. Twebwe turahaza umujya mu karya. Abagabo barakora imbwa zikishyura sha. We hasi. Ari We. isosi. Zana hano, zana hano. Zanira isahani. Zana hano sha, zana hano. Asoni. Niba aricyo kibagenza ntimuzanagaruke sha. Izo ngo mwe mwavuze ko ari imbeba, tukaba twayihize tu namwe se. Mukivumburira imbeba, none se muvumbuye imbeba namwe? Mwese bishatse kuvuga ko iyo ari imbeba, ibi ni ibyo kurya, mujye gushaka Ibi imbeba ni ibyo mwaye. kurya man. Mwese mwaje muza. Ni umuceri na dodo n'ibishyimbo gusa. Urabaza iki? Urabona hari umuntu wigeze ubona urya Ariko umuntu w'umugabo ufite ubwenge afata imbeba akazijyana n'ibyo kurya. Hasi mureke dusangire. Igicucu wowe. Ntibavuze ko ukunda imbeba? Batahire mwana ese. Icyatugenzaga turakibabwiye. Uzi ko mwari Nyamara twari tubazaniye inkuru nziza. Akanya. Ndetse Uretse tubanze turaje tubabwire inkuru turaje mwana. tubabwire inkuru uko byarenze. Umaze guturira ibyacu se? Inkuru ya danger noneho. Nizere ko harimo amafaranga. Amafaranga gusa. Gasogi wasanga abaniga bagiye kubutwiriza. Twazana inkuru nziza irimo amafaranga gusa. Turabwiriwe birabaye nyine, hari ukundi se? Ariko ahantu hari amafaranga haba hari n'ibyo kurya, wenda wasanga batuzaniye nka miliyoni. Bro, bya biryo babimaze bowa. Bro, muzane izo miliyoni hano rero. Ko tuzana iki? Izo miliyoni. Miliyoni. Muri atugenzaga n'ibindi. Bro. Gatuje no kubasuhuza mama. Ye, murabimaze.